Umugabo rimwe aza gutaha yasinze, nzabyibagirwa. Ageze mu rugo, sinzi, yaraje asanga naryamye, kuko ubundi yari abimenyereye yuko buri gihe ataha agasanga namutegereje nicaye. Uwo munsi yasanze naryamye, ararakara, abaje mu cyumba, arangije arambwira ngo: "Erega ngo n'ubundi nawe urarutwa na bariya." Ndabaye: "Se byagenze bite? Wabaye ute?" "Ubwo se ngiyo uryamye umugabo wawe atarataha, ngo ubundi ubuze ari he?" Tambwira ko se ko twavuganye kuri telefone ukambwira yuko uri mu kazi, nkambona utashye wasinze, byagenze bite? Umugabo arandakarira ngo nasinze, ngo ntiwanguriye, ngo n'ubundi ngo nta kintu umaze, ngo nturi gushaka ngo kumbyarira nyine. Ibi bintu bya danger. Nambwiye: "Se ko atari njye wiha urubyaro, ko umwana ari we wagakwiye kuba Imana ari umutanga, nkawe urambwira ngo ntabwo mbyara gute?" Amezi, icyo gihe sinzabyibagirwa. Umugabo yarabyutse, arakaraba, anywa icyayi. Asoje kunywa icyayi, arambwira ati: "Tujye."